Abakunzi ba Eric Niyongabo, ndi kumwe na Benjamin. Benjamin rero nawe twamenyaniye aha ngaha, ntabwo nari muzi, ntabwo nari muzi. Igihugu cy'u Rwanda gifite Abanyarwanda ku isi yose. Benjamin, amakuru yawe? Amakuru ni meza. Ndabona ufite pancarte ya Free Victoire Ingabire. Cyane rwose. Victoire avuze iki kuri wowe? Kubera iki ufite n'abandi bantu? Victoire ni icyitegererezo kuri Munyarwanda wese wanga akarengane. Victoire ni umumama w'ukuri, ni umumama uharanira demokarasi, ni umumama uharanira ubwiyunge bw'Abanyarwanda. Nta muntu yigeze yica, nta muntu yigeze agirira nabi, nta muntu yahohoteye. Icyo azira ni ibitekerezo bye, ibitekerezo bigaragaza akarengane Abanyarwanda bagirirwa. Turasaba ko bamurekura mu maguru mashya. Dusabye Union Européenne, dusabye Loni, dusabye Abanyarwanda bose bahaguruke, Victoire arekurwe rwose. Ariko rwose urabona ko Victoire yubatse izina uretse mu Rwanda cyangwa atuye muri Gishushu, ndetse no mu majyepfo aturuka. Victoire ahantu hose mu Burayi baramuzi. Niyo mpamvu Benjamin n'abandi bantu barenga baje kwifatanya nawe. Victoire turamubwira ngo nakomere, kandi nshimira ko Benjamin waje guhagarara mu gihe Victoire akeneye ko ugomba kuba uhari. Murakoze cyane rwose, kandi mukomeze aka kazi, umurimo wanyu niwo Abanyarwanda bakeneye. Dukeneye intwari nkamwe bakomeza kutuvuganira ku isi hose. Turizera ko umunsi umwe twese na Benjamin n'inshuti zose tuzagira igihugu cyiza aho abantu bose bazashyira bakizana. Murakoze.